Red Blue JD. Twese dutinye urupfu. Ntabwo dukunda abantu batubwira ku isaha n'isaha umwuka wacu uzatuvamo tugapfa. Impamvu turutinya ni nyinshi. Ntabwo tuzi neza nyuma yo gupfa aho dukomereza ubuzima. Ntabwo tuzi neza urugendo ruri hagati y'ubuzima n'urupfu uko rureshya. Ntituzi ubuzima bwiza kurusha ubundi niba ari ubwa mbere y'urupfu cyangwa se urwa nyuma yarwo. Dutinya inkuru zivuga ko abantu bapfuye. Tukanatsinda abapfu cyane, tugatinya kubavugaho cyane, kubera ko wenda bishobora kudukururira natwe mu rupfu. Dutinya kumenya umurage wacu nyuma y'ubu buzima. Uretse ijuru n'ikuzimu bigaragara mu bitabo byera no mu kanwa k'abihaye Imana, hari ubuzima bushobora kuba buhishe inyuma y'urupfu bumeze nk'amayobera. Chapitre nshya. Nuko iyo umwuka duhumeye kumaze kudushiramo, ubwonko bwacu bugahagarara gukora, bagatangaza yuko umuntu runaka apfuye. Hari abavuga yuko roho yacu yari turimo izerera mu kirere, ikazerera igihe runaka, hanyuma ikazajya mu kindi kiremwa, wenda mu wundi muntu. Aha rero hari amayobera kandi menshi, kuko bifatwa nk'aho umuntu apfa ku mubiri gusa, ariko akaba yaguma kubaho ku bwa roho. Roho zacu zijya hehe nyuma yuko tumaze gupfa? Usanze roho yawe ikurimo ari umuntu wapfuye mu myaka 50 ishize, apfiriye muri Indonesia cyangwa se muri Afghanistan, wabyakira gute? Bajya bakubwira ko imico n'imitekerereze yawe ari nk'ibyasokuru wapfuye cyangwa se nyokorome wawe wabaga hakurya iyo utigeze unamenya. Ese koko umuntu yapfuye biba birangiye cyangwa se tubaho ubundi buzima ariko tudasobanukiwe? Ikaze mu kiganiro Inyanja twogamo. Nitwa Gentil Gedeon Ntirenganya. Inshuro imwe mu buzima wigeze kwibaza ngo ese nimara gupfa nzajya hehe? Wasanga waranibajije uti ariko se ubundi mbere yuko nza hano muri ubu buzima bwo narindi hehe? Gusa abibaza aho babaga mbere yuko baza muri ubu buzima bishoboka ko ari bubake cyane kurusha abibaza aho bazajya nyuma y'ubu buzima. Ni ikibazo cy'ubuzima bwose kuri buri muntu. Ese nzajya he nyuma yo gupfa? Iki kibazo nanye nshobora no kuza kurangiza iki kiganiro ntakigusubije neza. Ariko hari abamaze kuvumbura ko nyuma y'urupfu rwa muntu roho iguma ari nzima, ikajya mu isanzure, ikajya mu wundi muntu cyangwa se mu kindi kiremwa. Ibi nabyo ariko si benshi babyemera. Cyakora hari ingero z'abantu bake bagaragaje yuko bazi neza aho bahoze mbere yo kuvuka. Reka nkubarire inkuru y'ubuhamya butamaze igihe. Na gatatu, Cameroun. Yari umwana muto w'imyaka 5 y'amavuko. Bonjour, je m'appelle Cameroun. Yabanaga na nyina rwagati mu mujyi wa Glasgow muri Ecosse. Ni mu bwami bw'Ubwongereza. Buri munsi yahoraga abwira nyina aterega we ntabwo uri mama. Yavugaga kandi yuko iwabo ari ku kirwa cya Baha, ikirwa kiri muri Ecosse mu birometero 400 uvuye aho batuye ubu ngubu. Yibuka ubuzima bwa mbere yuko avuka. Yibuka inzu iwabo babagamo ko yasaga n'umweru ari etage imwe. Yibuka neza ko yakundaga kunyerera ku musenyi wo kuri Baha, akibuka ko yakundaga kureba indege zagwaga ku mucanga. Yibuka neza icyumba yararagamo. Yibuka amazina y'uwahoze ari papa we, akanibuka yuko yapfiriye mu mpanuka y'imodoka. Uyu mwana we yibuka ko yapfuye aguye mu cyobo cy'umucanga cyari kirekire aho bakundaga gukina n'abandi bana. Nakubwiye ko umwana uvuga ibi ngibi hari muri 2013, yari afite imyaka 5 gusa. Hari abahanga muri filozofiya bemera yuko burya gupfa ari uguhindura ubuzima. Abahanga nka Heidegger bemeza yuko umuntu abaho kugira ngo apfe. L'être pour la mort, mourir pour être. Kubaho nta kindi bigamije uretse gupfa, no gupfa nabyo bigamije kubaho. Nyamara hari abandi bigisha mu bya filozofiya bacukumbuye ibirenze ibi ngibi, ariko byenda no guhabana. Jean Paul Sartre avuga yuko ubuzima tubona ari igice kimwe cy'ubuzima bwose umuntu agira. Uyu asa n'uwemeje inyigisho za filozofi za kera ku bwa Platon. Bemeza yuko nyuma y'ubuzima roho y'umuntu imuvamo igatembera mu isanzure, itegereje yuko hari ikindi kiremwa kivuka hanyuma kigatwara iyo roho. Ibi ni ibyitwa existence de l'âme. Tukira ahangaha, ubwo ni ukuvuga ko wowe uri kutwumva, roho ikurimo yahoze ari yundi muntu, umuntu wapfuye hanyuma gutiza roho. Ubwo nawe nupfa uzayitiza undi muntu runaka. Wowe ni nkaho utazabupfuye, ahubwo umubiri wawe uzapfa ariko uguma uriho mu wundi muntu. Iri ubwaryo ni iyobera, ariko iyobera kurusha irindi riragira riti: mbere yuko roho yanjye injyamo yari iri hehe? Yakoreshwaga nane? Reka tugaruke kuri bwa buhamya bw'umwana muto Cameroun. Norma McCall ni umubyeyi w'abana babiri, aba mu mujyi wa Glasgow muri Ecosse. Nabikubwiye nta mugabo agira, ariko yahisemo kubana n'abana be yabyaye gusa muri uyu mujyi.
umwana we mukuru yitwa Martin naho umwana wabo mutoya yitwa Cameron. Muri 2013 bari bakiri bato cyane. Kuva umwana muto we Cameron yatangira kwiga kuvuga nkuko abandi bana bose babyiga, yakunda kuvuga ubuzima yabayemo bwo mu gace ka Barra. Yari muto rwose. Izi nkuru z'ubuzima yabayemo muri aka gace ka Barra, Cameron yagumye kuzivuga bigera aho nyina riheba. Atangira kwibaza uko umwana nk'uyu nguyu ukiri muto ku myaka 5 utararenga gace babamo yamenye Barra iri kure cyane y'umujyi wa Glasgow. Bitangira mama we yarazi yuko wenda umwana we yavutse akunda gutembera. Ati hari umwana wanjye aza mu mukerarugendo. Nanone ariko kibaza ibyo yamenye byose kandi ataramutembereza. Ariko nanone agasigarana ikibazo kimwe. Umwana nk'uyu ni gute yamenye izina ry'agace ka Barra? Ni gute yamenye uko agace ka Barra kabayeho? Ntabwo bari barigeze bajya Barra. Nta nubwo bari bahazi rwose. Kujya muri aka gace ni urugendo rw'isaha yose mu ndege cyangwa se umunsi wose uciye mu nyanja ukagenda n'ubwato. Aka gace ka Barra kahoze gatuwe n'abantu benshi mbere y'intambara ya kabiri y'isi yose. Iyi ntambara yasenye amwe mu mazu yari ari muri aka gace. Gusa nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose kaje guturwa n'abantu bake b'abakire bubaka amazu makeya yo kuruhukiramo mu biruhuko. Uyu mwana yavugaga ko akunda aka gace cyane ka Barra kuko hari umucanga mwinshi kandi mwiza wo gukiniraho ku bana batoya, mu gihe aho baba mu mujyi rwagati Glasgow ngo amazu aregeranye cyane kandi ni menshi. Umwe mama we yiyemeje kujyana abana be babiri barimo na Cameron wa nyuma ku kirwa cya Barra, ashaka guhinyuza koko niba Cameron yamenye inkomoko yirirwa avuga. Uyu mubyeyi yabajije umuhungu we Cameron niba nibagera kuri Barra bazahasanga papa we. Umwana aramusubiza ati oya, ntabwo tuzamusanga kuko papa wanjye yarapfuye, yaguye mu mpanuka y'imodoka, ivoiture ye yaragwiriye birandura arapfa. N'umwana muto wavugaga ibi ngibi yibuka ko papa we yitwaga Shane Robinson. Yavugaga yuko mama we wa Barra yarafite imisatsi miremire ariko y'umweru, gusa ngo uyu mwana yapfuye mama we yarakase imisatsi. Yibuka ko mbere yo kuza mu muryango mushya abamo kuri ubu ngubu ngo yarafite imyaka 10 akiba Barra. Ababyeyi, abaturanyi, abahanga mu byo gutekereza k'umuntu n'abandi bose bamwumvaga baratungurwaga cyane kubera amagambo yamuvagamo. Ntabwo yajyaga anyuranya na rimwe ku makuru yatangaga iminsi yose iyo bagatangiye gusubiramo inkuru za Barra. Barra ntabwo ahazi mu by'ukuri. Umunsi umwe nyina aramubajije ati ari jyewe na mama wawe wo kuri Barra ukunda nde? Cameron arasubiza ati mbakunda mwembi, mwese muri ba mama. Umunsi umwe umwana ari mu kigo kirerwamo abandi bana batoya kizwi nka creche yigeze kuzengereza mwarimu wabo amubwira yuko ashaka gusubira Barra kuko ngo akeka yuko umuryango w'umukumbuye cyane kandi umuryango we waramubuze. Mwarimu byaramuyobeye afata uyu mwana aramutahana, ariko ageze mu rugo asanga nyina bizi cyane. Yavuze yuko ashaka guhura nawe cyane ari nyina wa Barra. Uyu mubyeyi Norman McCall yageze aho asa n'umuntu utaye umutwe, ibaza uko yirwa asubiramo abantu batandukanye ba Barra abita ababyeyi be biramuyobera, anibaza icyo azakora kugira ngo uyu mwana amufate nka nyina. Norman ni umubyeyi wisanzuye cyane kandi ujijutse. Yatangiye gutekereza ko byanze bikunze Cameron aza gace ka Barra uko byagenda kose, ariko nyina kibaza uko akamenye bikamuyobera. Yakitse ko yaba yarabibonye wenda nko kuri television cyangwa se yarabyumvanya abandi bantu batembera wenda baje nko mu rugo akabimenyeraho. Norma umubyeyi wa Cameron yatekereje kujya kureba Chris French, umuhanga mu by'imitekerereze ya muntu, kugira ngo amusobanurire impamvu umwana muto nk'uyu nguyu yavuga ibintu atararebesha amaso, akavuga ahantu atarakandagiza ikirenge, ataranareba kuri television. Wenda nawe ibi bijya bikubaho, gutekereza ibintu ukabiha n'isura yabyo, ukagira uko ubifata, ukarema ibintu wenda biriho ariko utarabona. Reka mbaye ibisobanuro gatoya. Muri psikoloji hari ibyo abantu batekereza batigeze bamenya aribyo umuhanga Chris French yise monde imaginaire. Ni ukuvuga guhimba isi itabaho ariko umuntu akayirema mu mutwe we. Ni nka ko wakunda umuntu ashobora kukubaza ngo ese Paris wumva hameze gute? Paris ni umurwa mukuru w'Ubufaransa. Ushobora gusubiza uti Paris ndayizi ni umujyi w'amagorofa maremare ufite imihanda inyerera kandi miremire, abantu batembera ari benshi bafite amasakoshi mu ntoki, wenda ukongeraho uti n'amasaha y'ijoro abantu baba bakora za restaurant zifunguye, ugatekereza uko ikibuga cy'indege cya Paris kimeze, byose ukabibwira umuntu kandi utarakandagira. Muri psikoloji ibi nibyo bita monde imaginaire nk'uko umuhanga Chris French abyemeza. Ibi rero ushobora kubisubiza utaranakandagira Paris, ariko ntabwo ushobora kubura ibyo wibeshyamo byanze bikunze. Kandi ntabwo iyo ugeze Paris usanga ibyo watekerezaga byanze bikunze ariko kuri kuzuye.
Ibi rero ntabwo twavuga ko aribyo byabaye ku mwana muto Cameron. Kuko Cameron we yavugaga ikishu umubyeyi we akavuga ibara ry'inyubako babagamo akavuga ahantu bari batuye nabo bari begeranye kandi akibuka ahantu ku mucanga bakundaga gukinira naho indege z'abakire zakundaga guparika. Byanze bikunze bishoboka ko iyo umwana kivuka ashobora kwibuka aho yahoze mbere y'uko roho imurimo iza muri uwo muntu mushya wavutse. Iki gihe si ukuvuga y'uko roho y'uyu mwana ibitari ku isi, ahubwo umubiri w'uyu mwana ni wo utaragera ku isi. Abashakashatsi mu by'imitekerereze y'umuntu bavuga ko ikigora abantu bakuru ari ukumenya niba mbere yo kubaho roho zabo zarigeze kuba mu bandi bantu bapfuye. Bavuga yuko mu myaka 40 ishize abana barenga 2000 bagaragaje ibimenyetso nk'ibya Cameroon byo kugaragaza aho bahoze mbere yuko bavuka, bakanasobanura neza imiryango babagamo mbere yuko baza muri ubuzima bundi bushya. Dr. Jim Tucker, umushakashatsi mu by'imitekerereze muri Kaminuza ya Virginia, avuga ko yahuye n'ubuhamya bwinshi cyane bumeze nk'ubu ngubu, aho abantu benshi bajya bamusanga bavuga yuko bibuka ibintu runaka byabayeho kera ariko bakumva ntabwo bigeze babibona mu buzima bariho kuri ubu ngubu. Ibi nawe wasanga bijya bikubaho. Ntabwo uragira ahantu ugeze bwa mbere ariko ugasanga ibihabera usa naho wari usanzwe ubizi, wenda bikakubera uburyo ubihasanze ukumva ntabwo usobanukiwe neza aho ibyo bintu bihuriye n'ubuzima bwawe urimo kubaho muri ako kanya. Hari n'igihe ubona igikorwa kibaye ukumva si ubwa mbere ukibona, nyamara ukumva muri ubwo buzima ntabwo nanone wigeze ukibona. Biracangacangana cyane. Tekereza y'abantu kuri ingingo, hari abahita bemera iby'abahanga bita reincarnation, gupfa ariko roho yari kurimo ikajya mu kindi kiremwa runaka kivutse, wowe ukavukira mu kindi kiremwa akaba ari wowe wongera kubaho mu bundi buzima bushya. Ibya reincarnation hari abatabyemera, ariko ni ibintu byamamaye cyane guhera mu myaka 3000 mbere ya Yesu Kristo mu bwami bw'Abanyamisiri. Mu bushakashatsi bwa Dr. Jim Tucker, burya ngo abana bose bakivuka kugera nibura ku myaka 2-3 baba bashobora kugusobanurira bikeya ku bijyanye n'inkomoko yabo mbere y'uko bavukira muri uwo mubiri bambaye umuntu yakwita mushya no mu isi nshya babagezemo. Aba bana bato cyane ngo ibyo bavuga kenshi tutabasha kumva, ibyo batekereza tudafite ubushobozi bwo gusesengura, n'ibyo bari batuye tutabasha kurebesha amaso yacu ngo bihuye n'ubuzima babagamo mbere yo kubaho muri ubu buzima bundi bushya. Urundi rugero rutangwa na Dr. Jim Tucker ni urw'umwana mutoya. Umwana wavutse uzi gushushanya ibishushanyo byoroheje ariko bifite ibisobanuro bikomeye. Uyu mwana yitwaga Gestenor. Gestenor ni umwana ushobora kuba yaravutse ariko akavugana roho ya sekuru ubyara se. Gestenor ubu ngubu tuvugana afite imyaka 13. Umunsi umwe uyu mwana afite imyaka 2 gusa y'amavuko yabonye papa we ahinduriye utwenda mukuru we. Nuko umwana aramubwira ati, papa, nanjye ubwo nanganaga nawe naguhinduriraga imyenda nkanagusokoreza imisatsi neza. Umubyeyi yarikanze ariko ntiyabitindaho cyane, yibaza uburyo umwana yigeze kungana nawe agira ngo n'iby'abana. Sekuru uyu mwana yapfuye habura umwaka ngo uyu mwana avuke. Sekuru bamuhimbaga Ogi. Buruko mu rugo rw'uwo mugabo bavugaga Ogi, aka kana gatoya k'imyaka 2 karikangaga kandi babaga bavuze izina rya sekuru, kakamera nk'agashigukiye hejuru. Umwana yitaga hindura imitekerereze rimwe na rimwe akanababwira ngo, eh, ni jyewe muvuga, akamera nk'uwitabye izina rya sekuru. Igitangaje kurusha ibindi, uyu mwana Gestanor afite imyaka 4 gusa y'amavuko, ababyeyi be bamuzaniye album y'amafoto irimo abantu bose mu muryango. N'ababyeyi be byari bigoye kubamenya kubera ko aya mafoto bayafotoye ababyeyi bariho bagishakana bakiri batoya. Muri amafoto hari harimo abantu mu muryango bapfuye. Nyamara mu byatangaje abantu bose nuko uyu mwana yashishoje akareba abantu bose muri aya mafoto akabasha kwerekana sekuru Ogi ati, Ogi ni uyu nguyu. Nkwibutse ko Ogi sekuru uyu mwana yapfuye habura umwaka umwe ngo avuke, ariko abasha kumumenya mu ifoto. Rimwe na rimwe yarebaga iyo foto akavuga ngo, nguyu jyewe, avuga sekuru Ogi. Mu ifoto yabashije kumenya ivatiri sekuru Ogi yajyaga agendamo n'indi vatiri sekuru yabanje gutunga. Se na nyina nabo ubwabo ntabwo bibukaga neza ibyawo mavature agaragara mu mafoto, ariko bayabonye bahita bibuka yuko umwana nta kintu yibeshye na gito. Gestanor we ntabwo yavugaga yuko ivatiri ari ya sekuru, ahubwo yaravugaga ati, iyi niyo vatiri yanjye ya mbere nabanje gutunga. Ni nk'ari sekuru wabaga uri kuvugira muri Ogi. Mwibuke yari afite imyaka 4. Umuryango wose wageze aho wemeza yuko uyu mwana Gestanor ari ikiragano cya sekuru, ni sekuru wongeye akavukira muri uwo mwana. Nyina wa Gestanor yigeze gushirika ubwoba aramubaza ati, ese igihe wari muzehe wari ufite abavandimwe?
yamusubije ko arafite umuvandimwe w'umugore ariko ko uwo muvandimwe yapfuye aguye mu mazi. Ibi byabagahomera munwa kubera ko umusaza Ogi atarapfa yapfushije mushiki we. Umurambo we babanze no kubura ariko baza kusanga mu mazi i San Francisco muri Amerika. Kugeza ubu ababyeyi ba Gestanor barumiwe, barabizi neza yuko nubwo babyaye umubiri w'umwana ariko rohi murimo ari ya sekuru Ogi. Ubwo umwana Gestanor buhuye n'ubwa wa mwana nahoze nkubwira Cameroon. Reka tumugarukeho, ni wa mwana nakubwiye yuko yibuka ibyabaye byose, akibuka ibara ry'inzu y'iwabo ndetse n'amabara y'imbwa bari batunze. Umunsi umwe uyu Cameroon yaraguye ari gukinira mu ntebe zo muri saro y'iwabo, maze mama aramubwira ati Cameroon ihangane. Cameroon yahise asubiza nyina yihuse ati mama kugwa ntacyo bitwaye kuko hari n'igihe naguye mpita mfa. Yakundaga gusubiza nyuma yuko yaguye mu cyobo cyo hafi inyanja agahita apfa, maze nyuma yo gupfa akagwa mu biganza by'umubyeyi bari kumwe kuri ubu ngubu. Yajyaga abwira abana babana ko iyo umuntu apfuye ntacyo biba bitwaye, ko umuntu nyuma yo gupfa ahubwo ahita aba undi muntu mushya. Mama we Norma yagize amatsiko cyane yo kumenya ukuri ku bya Cameroon n'ahantu yirirwa avuga baha. Yafashe abana be babiri, Martin mukuru na Cameroon mutoya, ahamagara umuganga Jim Tucker, inzobere mu by'imitekerereze y'abantu, batega indege berekeza mu gace ka Baha, ikirwa uyu mwana yahoraga avuga yuko ari iwabo hanyaho. Bageze kuri iki kirwa bafashe imodoka berekeza ahantu hari umucanga wegereye inyanja, aho Cameroon yakundaga kuvuga yuko ariho yajyaga akinira. Ariko umubyeyi we ndetse na Dr Jim Tucker batangazwa no gusanga aka gace umwana kazi mu mutwe. Bageze ku mucanga, Cameroon yari kinanguye cyane, aravuga ati ahantu nari mpakumbuye. Yavuze yuko akumbuye kubona indege zigwa aho hantu uretse ku kigezi zitari zikihagwa, ariko avuga yuko abona harahindutse cyane. Kandi koko hari harahindutse, ahantu henshi hari harameze ubwatsi, ahandi harameze amashyamba, inzu zarabaye nkeya, mbese ahantu hatakimeze uko hari hameze mbere. Cameroon yavugaga yuko iyo yabaga ari mu cyumba cyo mu nzu y'iwabo yashoboraga kurebera mu idirishya akareba mu mazi. Byaragoranye kubona inzu imeze neza niyo Cameroon yababwiraga mu bitekerezo bye. Nyina ndetse n'umushakashatsi Jim Tucker barashakishije baniyambaza abanyamateka bazwi muri aka gace, yewe banakoresha abantu basobanukiwe iby'aka gace ka Baha, ariko ntibahita babona iyi nzu. Bagerageje gushakisha izina Robinson, Cameroon yahoraga avuga yuko iri zina ari rya papa we, nabwo ntibahita babimenya. Ariko Cameroon we akaguma kugaragaza yuko aka gace akazi neza, kuko hari naho bageze atangira kubabwira ati umuntu wari utuye hano ndamwibuka. Ubundi bagera ahandi hantu akabitekerezaho akababwira ati nzi buri kintu cyose cyaberaga hano. Bigaragara ko yari ahazi neza ariko harahindutse. Mu masaha y'umugoroba nanone barongeye bamutembereza muri ako gace batekereza ko ariko akomokamo. Cameroon umwana muto cyane abwira ko yishimiye kugaruka mu gace ke aho yahoze, kandi abwira yuko azi amakuru yose ajyanye n'aka gace. Hari nk'inzu bagezeho ababwira izina ry'umuntu neza urutuye aho ngaho, ababwira n'abana bari batuye muri iyo nzu uwo muntu yari yarabyariyeyo. Bapereje basanga ibyo Cameroon avuga nta kwibeshya kurimo. Cameroon yanibukaga ahantu telefone yo mu nzu y'iwabo yabaga ndetse na shomini za muri umwotsi, byose yarabyibukaga. Nubwo bakizenguruka muri Bahariko ntabwo barabona inzu ya nyayo nk'iyo Cameroon ababwira. Nta nubwo bahise babona umuryango w'umugabo witwa Robinson, byaragoranye. Kugeza aha bitangiye kubura uruvange, yaba umushakashatsi yaba na nyina wa Cameroon batangiye gutekereza ko ibyo Cameroon avuga bishobora kuba bivangavanze. Ese Cameroon yaba yaragize ibitekerezo bishobora gutuma atekereza kumenya Baha atarigeze ahagera, cyangwa se kuko roho iri muri Cameroon igeze no kuba mu wundi muntu wapfiriye muri aka gace ka Baha akavukira muri Glasgow? Ibyo Cameroon atekereza bihuriye he n'ukuri? Wa kabiri w'ubushakashatsi banabaza abantu batandukanye bazi neza iby'aka gace, baje kugera mu nyubako isa n'ishaje. Inzu y'umweru isa neza niyo Cameroon yajyaga avuga. Babonye umucanga wajya kugwaho indege, n'ahantu abana bajyaga bakunda gukinira haruguru y'inyanja, kumwe Cameroon yabivugaga neza neza. Cameroon yahakubise amaso abona arahazi, agahinda karamwica ntiyongera kuvuga, atangira kwibuka ibintu byose bijyanye n'ubuzima bwe bwa mbere yuko avuka. Inzu yo yari yarashaje ariko yarongeye irasanwa, inababwamo n'abandi bantu batandukanye, ariko imiterere y'inzu ntabwo yari yarahindutse cyane. Cameroon bamwinjije mu nzu basanga uko ibyumba byose byari bikase arabyibuka, basanga ahoze uburiri bwe arahibuka cyane, ndetse ahageze yubika umutwe ararira. Nabo yitaga abavandimwe abereka aho bahoze barara kera. Bageze mu cyumba yararagamo bareba mu idirishya, basanga koko iyo urebye mu idirishya ushobora kureba ahantu haparikaga indege ku mucanga.
Cameron yarakinibuka imwe mu mitako ihenze yabaga mu nzu yabo iyo batigeze bavanamo. Iby'umwana Cameron yavugaga byose buhuye n'ukuri cyane. Annette Robinson n'umuryango munini w'abakire bakomoka muri Glasgow, ariko bari barubatse amazu yo kuruhukiramo mu biruhuko kuri iki kirwa cya Baha. Aha rero niho Cameron ashobora kuba yaravukiye byanze bikunze. Nyuma gato y'intambara ya kabiri y'isi yose kugera mu myaka ya za 75, iyi miryango yari yihariye ubutaka bw'aka gace ka Baha. Abanyamateka bagenekereza iby'imyaka basanga muri imyaka y'1975 aricyo gihe umuryango wa Robinson wakundaga kuza mu biruhuko. Birashoboka rero yuko ngo ari horoho ya Cameron yaba yaravutse. Uyu Robinson Cameron avuga ko ari we se yabayeho koko, ngo yarafite abahungu babiri n'umukobwa umwe, ariko abanaga n'abavandimwe nanone babiri mu nzu. Cameron yigeze kwicaza nyina aramubwira ati, ndashaka ko uzambwira amakuru y'umuntu witwa Julie Robinson. Nyina byaramuyobeye cyane, ariko yiyemeza kuzajya gukora ubushakashatsi akamenya iby'uyu Julie. Kumbi Julie na n'ubu aracyariho, ubu tuvugana ni umudamu mukuru wo muri famiye y'aba Robinson. Birashoboka ko yaba ari mushiki wa Cameron mu buzima bwa kera bwo kuri Baha. Cameron yajyaga avuga uti gute, nyina wa Cameron byarangiye yabonanye na Julie Robinson. Amutekereza ibyo Cameron ahora amubwira. Julie azana amafoto yose y'umuryango, basanga bihuye neza 100% n'iby'umwana Cameron abavuga. Yamubaje niba igihe umuryango wabo wabaga Baha barigeze batunga imbwa y'umukara n'umweru. Basanga iyo mbwa yari ya nyirarume, ndetse bavuga yuko abana babo bato b'abahungu ari bo bakundaga kwikinisha cyane. Igitangaje ariko, Cameron avuga yuko papa we yapfiriye mu mpanuka y'imodoka. Nyamara Julie avuga yuko umuryango wabo nta muntu wigeze apfira mu mpanuka y'imodoka. Ikindi nuko Julie avuga yuko nta musaza wabo wigeze apfa, ariko akemera yuko indi bimenyetso byose bijyanye n'umuryango wabo uko babagaho Baha byose Cameron abizi mu mutwe. Icyo abashakashatsi bahuriraho kuri ingingo yo kwibeshya ku bintu bimwe na bimwe, nuko abantu batibuka kimwe ibyaranze ubuzima bwabo mbere yuko babaho mu buzima bushya, cyangwa se mbere yuko roho zabo zivukira mu wundi mubiri. Hari ababyibuka cyane n'ababyibuka gake, n'abatibuka ikintu na kimwe ari nabo benshi. Aba batibuka ikintu na kimwe usanga ubuzima bwabo bubabera nk'amayobera, bagahura n'utuntu duto cyane ariko ntibatwiteho. Hari umuntu ugera ahantu runaka nawe azi neza ko ari ubwa mbere ahageze, ariko agasanga ibintu bihabera cyangwa se utuntu ahabonye si ubwa mbere atubona. Utu abashakashatsi baratuzi cyane. Icyo abahanga bemeza ni uko mbere yo kuvuka kwacu roho ngo ziturimo zahoze ziri ahantu runaka, wenda zikaba zarahoze ari z'abantu bari batuye mu gice runaka. Noneho wahagera cyangwa se wagera aho roho yawe yigeze kugera ikiri mu wundi mubiri w'umuntu, bikaba nko kwibuka. Byanze bikunze ngo hariya ahantu mba mufitanye amateka. Aha rero niho abantu bahera bemeza yuko nubwo twebwe dupfa kandi tukanabitinya, ariko ngo nyuma yo gupfa roho yacu tuvamo ikajya mu bandi bantu bashya bashaka kuvuka, ishobora kujya mu bo mu miryango yacu badukomokaho, cyangwa se ikarurongotana ikajya mu bandi bantu bakure. Kuri uyu mwana Cameron ndetse n'umwe nigeze kukubwira mbere witwa Gaston Noir, ni ingero za bugufi zigaragaza yuko roho zagarutse mu muryango kandi mu bihe bya vuba. Ibi rero bishobora no kumvikanisha nanone indi mpamvu ituma abanyarwanda ba kera barajyaga baterekera abakurambere bakabwira ngo mutuze. Ibi nabyo ngo bishobora kuba bifite ishingiro nubwo nta bushakashatsi bwa nyabwo bwakozwe kuri byo. Ndabashimiye cyane ko mwanteze amatwi. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si,
abarenga miliyari enye muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese. Kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.